Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yezu anyura mu migi no mu nsisiro yigisha yerekeza Yeruzalemu. Haza umuntu aramubaza ati, mwigisha, koko abantu bakeya nibo bazarokoka? Nuko arabwira ati, muharanire kwinjira mu muryango ufunganye. Ndababwiye benshi bazagerageza kwinjira ariko wowe kubishobora. Koko rero nimuzaba mukiri hanze igihe nyirurugo azahaguruka agakinga, naho muzakomanga kangahe muvuga muti, shobuja dukingurire? Azabasubiza ati, sinzi iyo muturuka. Ubwo muzatangira kuvuga muti, twaririye kandi tunywera imbere yawe, ndetse wigishirije no mu materaniro yacu. We rero azabasubiza ati, sinzi iyo muturutse, nimumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe. Ubwo nibwo muzaganya mugahekenya amenyo mubona Aburahamu, Izaki na Yakobo n'abahanuzi bose bari mu ngoma y'Imana, naho mwe mwaraciriwe hanze. Bazaturuka iburasirazuba n'iburengerazuba, baturuke mu majyaruguru no mu majyepfo, bazakikiza ameza mu isangira ry'ingoma y'Imana. Bityo hari abo mu banyuma bazaba ba mbere, hakaba n'abo mu ba mbere bazaba ba nyuma. Iyi ni ivanjili ntagatifu. Turagasingizwa Kristu. Koko abantu bakeya nibo bazarokoka? Iki ni ikibazo umuntu yarabajije Yezu Kristu yarahereye birumvikana ku nyigisho yari amaze gutanga, yumva ko inzira y'ingoma y'ijuru igoye. Iki gisubizo kirasa n'ikirimo agahinda no kwiheba. Iki kibazo kirasa n'ikirimo agahinda ndetse no kwiheba no gucika intege. Yakibajije asa n'ubaza umubare, ni bakeya bazarokoka? Yezu Kristu mu kumusubiza yamubwiye ko kwinjira mu by'ibarurisha mibare atari byo bishishikaje, ko ahubwo icya mbere ari ukumenya imiyoboro iganisha mu ngoma y'ijuru. Iyo nzira iteye ite? Isaba iki? Naho undi umubare wose washobora kwikurikira byanga bikunze wakwinjira. Ati, iyo nzira rero muyimenye, ni inzira ifunganye, ni inzira isaba guca bugufi, ni inzira isaba kwigomwa, isaba kwihana, ni inzira isaba kugira ibyo wiyaka. Imitwaro yose y'iby'isi, imitwaro yose y'ingeso zikuremereye ukayifasha hasi, maze iyo nzira ukayihata ibirenge. Arakoresha ijambo kwihatira, guharanira, kuko ntabwo ari igihogere, ntabwo ari hahandi umuntu agenda asa n'umanuka, ahubwo ni hahandi hasaba imbaraga, ni hahandi hasaba kuvunika, ni hahandi hasaba kubira icyuya. Bavandimwe, natwe tuzirikane urwo rugendo, kuko gusanga Yezu ni ibyishimo, gusanga Yezu ni umugisha, ariko rero hari icyo bisaba, hari icyo bisaba. Niba waramwemeye, waramwakiriye, n'icyumba byagusabye mu kwitsinda mu by'usanzwe ubayemo,
niyi ntambwe wumva bateye uvuga kuti ivanjiri yatumye ncika kuri iki cyangwa kuri kiriye ku mutima mubi nagiraga naka ku nzangano n'inzika nagiraga ku bunebwe n'ubusambo nagiraga ese kuba warahisemo nyagasani Yezu hari ubwo byagufashije gutera intambwe muri urwo rugendo ntabwo ari ukwirara rero ngo uvuge ngo kiriziya irafunguye ndagenda ninjire ngo uvuge ngo amasengesho ndayavuga igihe cyose ngo narabatirwe ndanditswe mu bitabo bitagatifu ibyo ni ukwirara Yezu Kristo arimo araburira abantu nk'abo ngabo ababwira ati nyagasani ntazamenya aho muturutse ntazamenya icyo muri cyo igihe muzaba mutarafashe umusaraba wanyu ngo bamukurikire umusaraba n'icyo usobanura cyose niyo mutaba mwarakiriye ububabare bwe mu buzima bwanyu urukundo rwe n'urwa bagenzi banyu igihe cyose kabone naho waba utabishaka ari ukabikora ubigiriye ko Yezu Kristo abigusaba ntabwo ari garanti rero kumva ko ubatije ukomeje uhaye amasakaramentu uvuga amasengesho manywa n'ikigoroba oya ni uguhora muri urwo rugendo ni uguhora wumva ko ari ukwihata ari uguharanira naho wa munsi wazagira ugasanga duheze hanze kandi twarumvise ijambo rye kandi yaratugendereye twarabanye nawe nibyo arimo kubwira abafarizayi arimo kubwira abana ba Isiraheli bibwiraga yuko aribo bafite ubuzare bukomeye kuri iyo ngoma y'ijuru ko ari Imana ahisemo ko ari bikunda kandi ko ari bizaraga ingoma y'ijuru ati nyamara urugendo ni rwose ntimuzitwaza ngo murebere na Aburahamu ahubwo bazaturuka imihanda yose maze babatange muri iyo ngoma y'ijuru ibyo Yezu Kristo yarabigaragaje kandi ko igihe cyose yabaga yigisha yabaga ari kumwe n'abo bose sosiyete yari yarahigitse akaba ari kumwe n'abanyabyaha ari kumwe n'abapuburikani n'abandi bose ubwoko bwa Isiraheli bwitaga abanyabyaha akaba ari basanga natwe twumve rero ko turi abanyantege nkeya tujye duhora tumusaba imbaraga tujye duhora tumusaba ubutwari maze dutwaze muri iyo nzira ifunganye muri iyo nzira igoranye tudacika intege nyagasani Yezu nabane namwe.